Icya mbere. Ubwo se naramuvugije uriya muntu ufite amabinga nk'ay'ivereti? Nese ubundi urimo kumutereta iki wa muntu? Ntabwo kuko muvugisha. Dore mfite na phone rega. We nta phone ugira, gusa yakwemera. Ndamaze kuba naramutwaye. Cyuma leta yazamuha uburenganzira bwo kuvuga ko mbona nta kintu uzi. Uriya telefone ntayo witaba rega. Ntabwo nanjye. Ntayo Izina witaba. ryiza. Bite? Bimeze bite? Atari. Kawe kamirindi. Mwana, ukwakira Inzara umuntu iranyishe. Ukwakira umuntu gusuye wanuriwe. Kamiri. Ni wowe? Ese kudacya? Ntabwo wareka kunyibaraguza uwo mwana ko ngenje hano nishimye. Ese Uze- wabaye Wenda reka tujye mu bintu byo kuganira, atari no kuvuga ngo ibyaha n'ibyacu tujya dushwana, sibyo? Wowe ko wari ubizi ko neta Korodina, nawe ugahindukira ukajya kumuteta, kuko uriya mwana twakuranye dukundana, ugahindukira nawe ukajya kumuteta, sinzakwice bigira inzira. Oya Kamiri, umva We, ntabwo nari nakubwiye imishinga mfite kuri Umva Korodina nkubwire. ngo nzamujyana Umva mu rugo. nkubwire, koko sinabanje nkakubwira yuko ari uwanjye. Ni ukubera iki unyihinduka? Icya mbere. Kuko se naramuvugije uriya muntu ufite amabinga nk'ay'ivereti? Nese ubundi urimo kumutereta iki wa muntu? Ntabwo kuko muvugisha. Icya mbere, dore mfite na phone rega. We nta phone ugira, ubwo se yakwemera ute? Ndamaze kuba naramutwaye. Cyuma leta yazamuha uburenganzira nkaguhoroza ukava ko mbona nta kintu umaze. Ariko umva nkubwire, tureke n'ibyo ngibyo. Umva, bosi yaje yari afite niba ngo ari ubunyobwa, niba ngo babyita niba ari snake, nariye ku bintu we byari biryoshye. Yabizanye mu nibwo nari mbonye ubunyobwa bwo mu ishashi. Winzamuka muho wababawe, urabona ntababaye? Uri kuzana ngo nimba ari bya snake, Se nimba ari waretse ibya koko ni iki? Ah, uriya mukobwa ndamukunda, nyamabuni ntazakwica nazo nyakunda. Umva Kamiri. Wamuvuze nkahita nkwica. Nese ubundi nibyo nakubwira. Nk'insuzuguro, ubona nari umugabo. Niko chérie. Ndakumva. Uyu ni umukozi, ni akasamutwe, ni urwandiko. Erega buriya Kamiri ndabashaka no kudusetsa, utagira ngo hari n'ibindi bintu biba bikomeye. Ariko noneho arasekeye gusa nubwo ari akamara kuko wagira ngo afite udusatsi Ariko tumuyobora. ibyo avuze ni ukuri, ugerageze umushakire amafaranga. Ejo bundi yagiye kunama mbona koko boxer yaracitse, ndavuga nti ariko si ibyo, noneho ndamenya ari ibiki. Nawe uramubwira ngo Ubwo rero ariko yahise anzamukana. Ni Nibuka nawe ko uramubwira. tutaramuhemba, ariko nibuka ko yagiye atubwira ngo tujye tuyamubikira, ahubwo nari nibagiwe kubikubwira ngo yamuhishakire. Ariko ntacyo, reka ngende Umushakire nimushakire makeya. Ngiye kumushakira make, ntabwo namuha yose, yapfusha ubusa. Yego. Kuko urabona kaba kari aho kasamye kayapfusha ubusa. Noneho muri uyu mujyi urabona iminsi kamazemo gukoresha amafaranga biragoye. Ntabwo biba Ntabwo byoroshye. tumwambura, ariko ndabamuhaye make aba yakoresha. Nta kibazo, buriya arayifashisha kuko hari utwa nawe rega aba akeneye. Okay, sawa, noneho reka mbe ngiye. Gusa buriya mama wawe nzamushobora ra. Ariko hari inkweto, za nkweto njya nkunda kwambara. Yego. Ah, uze kwibuka umubwira azimanagurire. Ndaje mpamagare Kamiri ndazihanagure, nta kibazo Aze rwose. kuzihanagura kuko nizo ndi bugende nambaye ngiye mu kazi. Nta kibazo, ngaho ugire urugendo rwiza, nanjye reka nsigare ntegura Saa ko turi kumwe. mukecuru tumwakira. Sawa. Sawa, umunsi mwiza. Wirirwe neza. Yego, nawe. Ese ubundi umva Ubona nkubwire. Kamiri ntari umugabo? Umva nkubwire Kamiri, koko uri umugabo sibyo? Akora ni umugabo mbwa, umuntu ucyambara ibi bishati, njye nkora mu babosi man. Si nyamabundi mbwa. Oya, uri umugabo mbwa, umugabo mbwa, ariko uri umugabo n'imbwa ziba abagabo. Nubwo ari impwero umwe, ariko ziba ari ingabo. Ese reka nkubwire, sibyo? Wenda nibyo, sibyo? Ushobora kuri kumbona mu ishusho yo kuba ndi umugabo mbwa, ariko si ubwo bwanwa bubiri wameze buca inka mu rugo, ubwo bwanwa ububonye mu gitondo bwagutera umwaku. Ako bwanwa ngaho bunyereke. Nibwo Wowe. Aka kanya utwo twanwa tubiri umeze nitwo duhise dutuma wumva uri umuntu w'umugabo, wongeye ugahita unyita imbwa. Nyamabuni twaraturukanye mu cyaro, nyamabuni twavanye mu ruheka, nyamabuni twararagiranye. Ubu aka kanya nibwo uhise ubona ujya kubona ko njyewe ndi imbwa. Umva. Sibyo? Kamiri, mva nkubwire. Nyuma y'uko uba ubonye ndi gutereta umwana Umva wanje, nkubwire nawe ugahita ujya ikintu kimwe. kumutereta. Reka gutereta. Wamuhamba. Kuko koko yaranyikundira, meze neza, jya gusoroma ikawa iwanyu. Ese uriya mubosi? Yego, wenda nabyo ese kuba nambara ishati imwe wenda nibyo da, ariko nayo nzatera imbere kuba Urabona umuntu uburyo w'umugabo. ki uzi ko inda imaze kuza, man? Njye nyamabuni, inda imaze kuza. Wenda ngenda. Kuki ukora udahinduka? Nicyo nemera bosi, buriya iyo mukingure yaviga ikinjira, mpita mvuga ngo uyu ni Iyo umubosi. kari kurata amavigo ya bosi wako, wajya wagira ngo ni ayako, uzabizangita iwanyu kwa Karaveri. N'ubundi nusubira kwa Karaveri, n'ubundi uzasubira uri imbwa n'urwanye se ngo ni imbwa. Umva, maze kwibagirwa kwa kundi twakoreraga ibiceri 300 ku munsi. Yego nibyo, sibyo? Ubu aka kanya wibagiza ubuzima twabanyemo, dutunda inyanya tujyana ku isoko. Ubu aka kanya uzi ubyibagiza. Niyo mpamvu. Njyewe ikintu kimbaje no mu buzima ni ukuntu nyisi imbwa kandi Imbwa y'ingabo. mfite imishinga Imbwa y'abagabo. y'ingabo. Uri kumva? Imbwa Mfite y'ingabo. imishinga y'abagabo. Nyine. Njyewe Niyo mpamvu. niyo Mbese njyane ndota mfite umugabo. Ndakwita umugabo ugikorera uriya mubosi. Hanyuma se Akigera wowe urikorera wa Ngo niba ari mama Prius. wowe urikorera. Nyine ntabwo niko, ariko bosi aba ashaka yuko natera imbere. Ni Wateye gute imbere uhora rero. hasi? Wateye imbere ari ihene waguze iwanyu. Ariko Namba si nanjye uwandebye. namba nanjye nambara nabi, ariko Si ureba inda wacu se. simfite ibwana bibiri by'ingurube. Namba nanjye nambara nabi, wowe iwanyu ufite iki? Ariko nyereka telefone. Uyu mujyi ni ukubaho umeze neza. Nyereka telefone koko mpite muhamagara umurebe. Wenda tujye tubivemo twe gushwana. Reka Sibyo? tubivemo. Hato naba n'ibintu byari binzanye. Wenda nta n'ikintu, sibyo? Ari iwacu hano mba birirwa bashwana, sibyo? Dore mabuja yamaye ngo amawayisa. Byihorere, byihorere. Ese si ibintu mwarashyizemo bya bindi binyerera? Dore rero mu rugo wahageze, dore tambuka wicara. Icara aho ngaho, humura humura. Yewe se. Eh, Mwana wanjye sha, nicaye. Intebe se? Oh. Tuza tuza. Siko Mama. zitandukanye na zimwe z'iwacu dusize. Zitandukanye mama, erega hano ni mu mujyi. Hano ni mu mujyi, ntabwo ari hirya mu cyaro. Ariko se mwana we, uri uwaso? Yego. Uza hano iwawe cyangwa murakodesha? Hano ni iwanjye mama. Reka njye mperuka muba hahandi mumbwira ngo mwari musabe ntaragera Ya, mu hariya nzu. twarahindutse kera. Ese mama, ubundi abana urabahera? Mpamagarira abana, mpamagarira abana. Lucky! Lucky! Ngwino usuhuze umukecuru. Yabaye akagabo. Urabona tudasa. Urahora ari uraho neza. Suhuza umukecuru neza, Lucky. Ewe, yewe. Dore na gashiki ke. Kira yewe. Gashiki ke karasa na nyina rwose. Uraho kira? Ni amahoro? Reka we, nari ngukumbuye, icara hano, icara. Urabona adasa na mama we? Umeze neza? Mm. Lucky, umeze neza? Yego. Mugeze mu wa kangahe? Mu wa gatandatu primaire. Shaka ko ufite isoni. Yego disi we. Kagira isoni. Kira wowe. Ubu ni nyogokuru wayo. Sibyo? Mu wa kane. So, wabikimwibuka? Siko nibagiwe no kubazanira amavoka. Oya mama, inaha turazigura, inaha avoka ziragura. Burya no muri cya gikari cya gisheke nateye cyarakuze, reba nabazaniye. Inaha rero voka imwe ni 500. So, Mwari muri mu biki ko munabonaga mufite amakayi hirya hariya? Sheri! Mwari muri kwiga? Mama ari he? Ariko mana yanjye we, urasa na sokuru, kimbabaje ntuzamenye we. Ah, dore iwe agasura ni Usibye ko yarazanye inzobe ya nyina. Mm. Noneho dore uyu we, mbega Lucky we, Lucky, ko mwari mumaze iminsi mu kiruhuko mutaje kundeba? Wabonye? Ntabwo twabonye igihe. Dore aba ni abana bawe, nibwo mugiye Oya. kujyana. Ndanezerewe cyane bana. Mwirirwana. Ntabwo mwari munkumbuye? Twari tugukumbuye. Ko mutajyaga mumpamagara so? Lucky, dore rero umukecuru mugiye kujya mwirirwana. Seka. Sibyo? Ka kanoti ka Nizere ko 500 muzajya nashyize mukundana. aho nze kugurira abana banjye. Oya, byo nta kibazo mama. Kata cyakasigaye mu Ashobora modoka. kuba kari mu modoka, ariko turakareba nta kibazo. Tuzi ibyo ngibyo nta kibazo. Sibyo? Yabo. Noneho Lucky, mube mugiye gukina n'abandi bana. Ese aba bana bajya baza kubasura, ntabwo ko numvise muri gusakuza hanze nibo muri kumwe? Lucky, mube mugiye gukina n'abandi bana. Sibyo? Noneho mbe mwana na mukecuru. Ndaje mbacire utugani bana banjye. Mama, Karame karame. rero dore bageze mu rugo. Hano ni nk'iwawe, ni ku mwana wawe. Ntabwo uhejwe. Kanseri idarampamagaye. Ariko noneho gukanseri. Karame kanseri. Yego, waramutse neza se? Yewe, nagiye i Kigali ko wa muhungu wanjye Shafi, rega ntubizi ko umugongo wananiye? Yewe, tuzavugana ye. Ntibambuze buriya wasanga Ni wa bashaka mukecuru mwari bashaka na rwa rubingo. Buriya baje bampa 3000. Babaritse noneho se. Sheri! Sheri! Uwo ni uruhu. Karame mutware. Ngwino usuhuze mukecuru. Mwiriwe ariko nawe. Sheri, umeze neza? Nari nagukumbuye. Yego. Sheri, suhuza Mbongere mukecuru. simbasha Yaje. guhaguruka, nca bugufi ndamutse. Karibu mama. Muraho neza? Muraho. Muraho? Yego. Ni amahoro? Ni amahoro. Yezu akuzwe. Ngaho iyi mico se nawe Ako ufite imico murarasa. nyabaki? Nta kibazo, si ugusuhuzanya se mama? Ya, nta mwana uramutse umubyeyi. Ni amahoro? Ni Yego. amahoro, ni Eh, karibu. nta kibazo, Mujyi. ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaye mama. Ahubwo Mu mujyi watumye muta umuco. Ntabwo twataye. Mwari Ariko- mumeze mute? Turaho. Ni amahoro. Nawe waranyanze we. Ntabwo ari ukukwanga. Yego. Mama wamubonye rero. Ni karibu mu rugo iwacu ni hano. Uyu ni umugore wanjye, urabizi. Ariko namuherukaga atangana atya. Izi ni inyama z'i Kigali. Byose turarya. Rero niyo buzima bwanjye, nizere ko uyu niwe buzima bwanjye, urabizi, turabagizanya, tubana ibintu byose nuko urabizi ko byagenze neza. Ubuzima bwawe cyangwa ni umugore wawe? Ni ubuzima bwanjye, ni umugore wanjye kandi akaba n'ubuzima bwanjye kuko ntamufite nawe urabizi mama. Si byose? Kandi nawe urabizi ko ndagukunda nka mama wanjye, sibyo? Uzi iki kintu ntabwo kimeneka. Oya, ntabwo kimeneka. Kiba So, gikomeye. rero ikiri aha ngaha mama, sibyo? Ubu ngubu ugiye kuba uri hano, ubana n'umukazana wawe, nta kibazo, kuko narebye mbona kuguma hariya, nako ibyo twabivuganye, kuguma hariya mbona ntabwo ari byiza, biri gutera irungu no kugumya kurwaragurika ntakuri hafi. Utuntu. Mm. Yemwe, nanjye nimara koroherwa muzihangane mutunshakire. Oya, humura, Tuzaza tuzakugurira tugushakira mama. mukecuru. Eh, Tuzagushakira rwose. Yemwe, mbona si muri ahantu heza. Naho muri za ntebe zanjye nicara numva imbaho ziranshinga, none ego. Mama, nta gishya byose. Wahakunze Byose ni cyane. ni ibyacu twese. Ntugire ikibazo. Ubwo rero ubwira umukazana ariwe bamwe ngo ni magara yawe, ngo ni buzima, ni igiki? Ni ubuzima bwanjye. Umubwire rero ukuntu nafashwe. Mwana wanjye, ndarwaye ubu reba. Turagerageza turakwitaho rwose mama. Sinjya ndya imiceri, sinjya ndya kawunga, byaranze. N'ubu se? Agasosi yakubonye n'ahantu wamarira akagwa gashyushye cyangwa akagage kamaze nk'iminsi 2. Akaba ndagakura hera, ariko nta kibazo, turashakisha turebe mama, turashakisha. Ibintu wamuvuze urabizi? Njye ntabwo ntarubona. Ahubwo se Tujya ubundi tunywa Ntabwo icyayi. ararubona. Buriya cya gihe waje Tujya tunywa ndwaye, icyayi. uri uko nkuganiriza, ubundi ubu uri umuzungu, ego. Oya, ni umubiri. Ubu uzajya kunterera ya ntabire. Mama. Se intabire ko ntashobora guhinga. Ye? Ariko twashaka umukozi. Mama. Twashyiraho umukozi. Mama. Mama, ntabwo bikigora, ntawe wikirirwa akivuna, ufite amafaranga byose. Intabire itatewe n'umukazana. Mama, waje mu mujyi, by'intabire ni Mu iki? mujyi si Tuzashaka ubu abandi dufite izamu babikora. turabona aho Tuzatanga tuzajya. amafaranga abandi babikora. Mundebera akagage mu gihe ntariba ntaranywa imiti ya nimugoroba. Ese ubundi wa mugani uranywa ibigage uri kunywa n'imiti? Iki biriya ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye. Nta kuntu wamutumira agafanta basi ka Eh? mirindi? Fanta? Niko keza uri kunywa Ibihe n'imiti, mama. barakiwe jyewe nywa fanta se? None se waretse tukaguha amazi Na basi? papa wawe akiriho urabizi ko ntigeze amaki. Ukanywa ku mazi. Yaba kanjogera we. Okay mama. Kigali se Reka- turakurayo ikigage? Ntabwo njya nywa amazi. Ikigage ntabwo cyaboneka. Nta kigage twabona. Mama, inaha muri uyu mujyi ikigage nta hantu wagikura. Nubwo nakoze urugendo rurerure. Tugutekera icyayi se? Ubu se hari icyayi, hari fanta, hakaba n'icyayi, biratandukanye. Ewe. Mama, erega agacyayi, urumva agacyayi ushobora None se kukanywa mama, ko wari uri kunywa umbwiye imiti ko n'igihe waje urwaye, kikagutwara. umuntu urwaye Igihe aranywa kikagutwara. ikigage kandi urwaye? Ndarwaye pe, kandi ndarembye, ariko reka ne kubagora. Ndabizi nawe warushye, mu kanya wihangane umaze kuruhuka ujye kunshakira ka kantu bita turubo. Turbo, okay, nta kibazo, reka mbe ntekereza Wenda ndebe nshaka akantu. Umusemburo. Ako mama, ntabwo uri bunywe inzoga rwose urwaye. Shafi. Karame. Ntabwo nje hano iwawe ngo uze kumbangamira, nasubirayo kuko nyoye amazi sinaryama. Chéri. Iyi nda nimara kubyimba Reka ikagera. ngerageze ndebe ahantu nagura Turubo ako ni kantu inzoga nshaka. ikomeye. Reka ngerageze njye kureba nimba nakabona, sibyo? Ariko simbagore iyi Oya, telefone. nta kibazo. Iyi telefone yanjye rero nibagiwe cagi. Oya, iyo yihorere, ndagushakira indi, nta kibazo. Oya, ngurire ako gushyiramo umuriro. Eh, nta kibazo, reka ngerageze ndebe ko nkubona, chéri, kandi ndebe ngerageze ndebe ko nkubonera ako kantu ushaka. Ariko mwambaye neza, abana banjye, se ibi bintu muba mwarabikuye he? Erega ni chéri wanjye. Aha. Ura telefone ntayo witaba rega. Ntabwo nanjye Ntayo witaba, ntayo witaba. Mubiki? Ndekura Mama. telefone. Mama. Oya, Chéri, buretse. narabikubwiye. Fata iyo telefone mbere Njye yuko Mumereze dore telefone. Ifate. yanayimenye mama wawe. Mama, telefone. Password y'umugore wawe Njye urayizi? naranabikubwiye rega, narabikubwiye.